tugiye kwakira umunyarwenya witwa Isakari. Ladies and gentlemen, amashimwe cyane kuri Isakari. Zamutse hariya mumbwira ngo inkweto ziri kunjabuka, nambaye agasogisi ko kwa motion karimo karanshimasha mu tuntu ndi kumva utuntu ariko nta kintu tuntwaye da, ndi kumva ntari. Ndi mu bantu bagiriwe amahirwe yo gushakira ubuzima hanze y'igihugu nyuma ya covid. Ubuzima bwaranyanganye, ndafurayinga njya Uganda ahantu bita Mbarara, nagiye guhigirayo ubuzima. Nabanaga na anti wanjye nza kumurusha amafaranga. Buriya umuntu ubonye amafaranga barya inyama cyane. Naryaga inyama mu gitondo, saa sita na nijoro. Noneho arareba we byaranze akajya yohereza akana ke ngo mama arambwiye ngo minyama nasinzira. Njyewe karaje kabimbwiye nta kintu twapfaga uretse inda mbi yako na nyina. Nagasukiye kanyanga. Inyama nta kintu yari kukamarira mu buryo bwo kukabuza gusinzira. I Kigali niho hantu usanga abamotari arakubona agahita amenya ahantu ugiye bitewe na ruku yawe. Njye umumotari yansanze mu Kiyovu cy'abakire ahita ambwira ngo bro ngo ngujyane Nyamirambo se. Ndamubaza uranjyana Nyamirambo nsanze mu Kiyovu vipi man? Ahita ambwira ngo ayo maso se yatukujwe na bureba. No, nahise mubwira ngo njyana mu cyumba tugabanya amagambo. Baravuga bari abatipe. Nge najyanye n'umumotari anera story z'ukuntu ari imfubyi. Oya, nari namuteze mu gitondo tugenda ambwira ukuntu ngo afite iwabo babakire ngo bamukunda, ngo my mom ngo akora ngo muri RDB, ngo daddy wanjye ngo ni chairman, ngo Hasani Ramu, ngo ubungubu ngo nubone motara ngo mfite imigabane muri Volcano, ngo nuko mbikunda. Niviri aho hantu ndongera ndamutega. Umutipe tugaruka ambwira ukuntu ari imfubyi. Ngo ubu numbone gutya ngo narahasorinze. Ngo kuva 2009 nirera. Ngo mama wanjye apfuye 2009, ngo papa sinamuzi. None njye bitamubaza ngo bro saa 5 wari ufite ababyeyi, saa 11 warapfuye. Vip. Ngo niwe natwaye. Ngo ngukureho 200. Yahise ngaturira. Hano hari umukwaferi witwa Muza. Naye mfite umukwaferi muri karitsiye igihumba nyogosha 3. Yitwa Kope. Amuza we biriya biboro usiga abantu mu mutwe. Jya usiga avoka mu mutwe umuntu uri bwinjire mu modoka. Twe duca kubigundi njangwe ishobora kukwirukankana. Umusize voka. Iyi show ibirimo abantu benshi harimo Franco, umunyamucyo wa mbere mu gihugu, akunda umucyo kuri rwa rwego ashobora kujya kwiyahura. Wamuzanira umugozi akakubwira ngo nagufuze mbivuyemo. Bibaye ngombwa ko akoresha amazi ntago yajya Nyabarongo, yajya muri Sebeya y'Urubogobogo. No munyamucyo byatari. Buringuni na Burikantu nababonye mwagurutse mugasuza itorero koko. Harya Buringuni si wowe. Buringuni Burikantu ni wowe. Uvuka he? Muri Kigali. Uvuka Igitwe. Shaho sana abantu b'Igitwe ukuntu. Ufite ukuntu bari abatipe abantu babona ku mbuga nkoranyambaga kubera content yabo nyine. Abantu babona bano bajyama bashobora kugira ngo bariyemera kankugarurire. Agira umuntu utuvunjira mu hedesas. Abantu babona bashobora kujya bariyemera gusa n'abana beza byatari. Nari biryabo. Enda ngoye bitabo. Akira ngoye bitabo. Franco se ni secrétaire wawe. Akira ngoye bitabo.
Nagira ngo muri karitsiye bazanyirogere. Tugiye kurushanwa guhana amafaranga. Banza. Akanyenyeri rimwe. Akanyenyeri. Ngwe kode. Influencer muzima koko do. Video zawe ko ziba ziri mu ihene zihebe. Kubera umuntu wagiyemo password. Shyiraho nanjye tugiye kurushanwa. Nayo ndayerekana telefone mba nayizanye. Wowe banza soye mukuru se nubwo uri mugufi gira ngo wikuza gukura. Umbas. Uriya abahanganye nandu yunguye. Urongeye kandi. Gusa bari abatipe njya mbagirira amakenga abantu babiri babana muri ghetto nta numwe ufite sheri. Nta no bamuheshyera. Anyway. Aha. Niga itangazamakuru mu cyaro i Muhanga. Niga muri Iseka dufite umuporofe iyo wakoze ikosa akwicaza ahantu ngo uravuzanye inkuru. Njya nibaza iyo ajya ngo kwigisha mu babyaza akajya kwicaza ahantu ngo uravana ubyaje umuntu. Biba bigoranye gusa ndabashimiye kuba twabanye neza murakoze. Hongera inyana ubwa